Yesu ashimwe cyane inshuti zacu, inshuti za Mumuriza GB Ministries, twongeye kubakira mu izina rya Yesu, tubifuriza amahoro y'Imana aho muherereye hirya no hino. Uyu munsi rero ni umunsi w'Iteka yaduhaye kugira ngo tuwunezererwemo, twishime, tuvuge gukomera kwayo. Turashima Imana rero muri studio zacu ko turi kumwe n'umukozi w'Imana ari buze kubibwira mu kanya, hanyuma dukomeze tugirane ibihe byiza. Rero turabiyegereje tuvuga ngo amahoro y'Imana aganze muri mwe aho muherereye, ibyo mwamurimo kunyuramo byose Uwiteka akomeze kubanezeza no kubitaho. Rero reka duhe umukozi w'Imana abibwire, hanyuma dukomeze n'ikiganiro cyacu. Nikaze Pastor. Halo, Yesu ashimwe cyane. Turabashubuje natwe mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, kandi dushimiye Imana cyane iduhaye uyu munsi kugira ngo tuwishimiremo, ndetse no kugira ngo tuganire ku bikorwa bitandukanye nk'uko tugiye kubyumva by'Imana. Nitwa rero Ingoro Jackie, niyo amazina yanjye, ariko nkaba ndi umushumba w'itorero ryitwa Ihembe ry'Agakiza Nyakariro Fire. Hallelujah. Hariya kuri uriya musozi wa Nyakariro iyo ugeze Kabuga wambuka hakurya gatoya. Umusozi urimo guturwa, ni umusozi mwiza cyane. Rero turishimye kuba twaje muri studio ya sister wacu y'umukozi w'Imana kugira ngo tuganire ku kiganiro tugiye kubagezaho mu kanya. Amen. Umugisha mwinshi cyane. Amen. Amen. Mwahumvise ariko ngo Nyakariro Fire, ako kantu ka fire kajya kandyohera cyane. Imana y'amahoro iguha umugisha cyane Jackie ku bw'icyo gikorwa cy'ubumana mukorera aho hantu Imana yabatije. Imana y'amahoro ikomeze kubanezeza no kubitaho muri byose. Muri aka kanya rero tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana rivuga ngo mbese uburezi bw'umwana bwifashe bute hano hanze, ese umubyeyi yarera ate, uburere bwiza mbese niki, ese itorero rigira ruhare ki mu kurera abana no gutoza abana uburere bwiza. Mbere ya byose reka tubanze dushima Imana. Data mwiza, turagushimiye, urera kandi urakiranuka, uri hejuru ya byose, urategeka bikemera. Tugushimiye umunsi mwiza waduhaye, reka rero tubigendanemo, gukora kwawe kuganze. Umukozi wawe Jackie umuha umugisha kuba yemeye kuza kutubwira uko abana twabafata n'ukuntu twabarera, hanyuma bagakura bubaha Imana ndetse bubaha n'abantu. Turagushimiye kumva gusenga kwacu, byose ni mu izina rya Yesu dusenga twiringiye ko byumvise. Amen. Amen. Rero muri aka kanya reka twiyegereze umukozi w'Imana Jackie, hanyuma atuganirire ese uburere bw'umwana bukwiriye kuba buturuka he, ese ninde utanga uburere bwiza, ese ya magambo yose mujya mwibaza ngo uriya mwana nta burere afite, ese ubwo biba byarapfiriye hehe. Reka rero tumwakire atuganirire, ese mbere na mbere uburere umwana bukura hehe. Yesu aguha umugisha. Murakoze umukozi w'Imana. Iyo ni topiki ikomeye cyane kandi nziza, udashobora gupfa kubona ahantu hariho hose. Tugeze mu kinyejana aho abantu bose basigaye basa nkaho bangana, yaba umukobwa muto, yaba umusore, yaba umwana, yaba umuntu mukuru. Nta muntu ugihari uvuga ngo uyu ari mu cyiciro iki n'iki. Abantu bose bazi ko bazi, abantu bose bazi ko ibintu byose bishoboka. Ariko mu by'ukuri ikintu cyitwa umwana ubundi buriya niyo fondasiyo Pastor. Yego. Niyo navuga ngo ni rwo rufatiro rw'umuryango. Yego. Buriya umwana ni ikintu gikomeye, abana ni ikintu gikomeye cyane. Abantu benshi badaha agaciro, ariko abantu baba bakwiye guha agaciro. Umwana umwe hari akantu ngira ngo wigeze kukumva ngo umwana yari ari mu rugo n'umukozi mu rugo, noneho barakinga kwa kundi bajya ku kazi bagakinga ibyumba, bagakinga ibintu byose. Noneho rero ngo umwana arangije abaza ababyeyi be ati se ko mukingirana icyumba, mugakingirana amateleviziyo, mugakingirana ibiki byose, ndareba iki njyewe mwankingiranye nanjye sinsigaye. Ibi bikoresho nibyo bindutu muhaye agaciro, bihaye agaciro kundusha. Yego. Urumva umwana niba ashobora kureba agasanga bakingiranye ibintu byose byo kurya, bahaye umukozi utunutu, ariko umwana wabo bamusizaho. Noneho ukareba ugasanga wa mugani umwana niwe uhawe ibintu, arasa nka umuceri, umufuka w'umuceri uramurusha. Yego. Amen.
rero iki kintu cyitwa abana ni ikintu gikomeye cyane, ni ikintu abantu bakwiye kwitaho, kandi kubera yuko ijambo ry'Imana riravuga ngo abana ni umwana uturuka ku Uwiteka. Nta muntu uwo ari we wese wakwiha umwana. Umwana aturuka mu bwami bw'Imana, aturuka mu ijuru. Buriya ibintu byose abantu turabyishoboreye, ibintu byinshi, kuko Imana yaduhaye ubwenge n'ubushobozi n'imbaraga kugira ngo dukore, dushobore kubona icyo kurya, dushobore kubona ibintu byose, amazu, amafaranga, ibyo bintu turabikora bigakunda. Ariko ikintu cyitwa umwana ni nk'urugo. Urugo narwo buriya ruturuka mu ijuru, ntabwo ari ikintu wapfa kwiha. Ntushobora kubyuka ngo wihe umugabo, ntiwabyuka ngo wihe umugore, ntabwo rero wanabyuka ngo wihe umwana. Kubera iki? Ibyo ni ikintu Imana yishigarije yonyine. Hari ibintu buri Imana yishigarije igomba kuzahora yitwa Imana. Ibintu byose dushobora kubikora, dushobora kubaka amataje, tugakora ibintu bitabashwa bikomeye cyane, tukayobora ibihugu, tukakora ibintu, tukavuga ubutumwa bwiza abantu ariko hari ikintu Imana yishigarije, ni ikintu cyitwa umuryango. Umuryango ntushobora kubyuka ngo wihe umugabo, ntabwo bishobora gogo. Ntiwabyuka ngo uvuge ngo uriya mugabo rero namukunze ngo jyewe ndamwihaye ambere uturiye arambere umugabo tu, ntabwo bishoboka. Umugabo cyangwa umugore kimwe n'abana bituruka mu bwami bw'Imana. Ibyo rero Imana yabivuze ngo umwana ni umwana uturuka ku Uwiteka, ni umugisha uturuka ku Mana. Uwo mugisha rero Imana iba yaguhaye ni ikintu ugomba guha agaciro cyane, kandi ugatangirira hasi. Buriya abana impamvu ubona nta burere ni amashereka bonse, sibyo? Unura ko dufite igihugu cyiza, ntubona ko dufite igihugu gitemba, bavuga ngo amata n'ubuki, ariko mu by'ukuri ni igihugu cyiza. Hari abantu rero babigizemo uruhare kugira ngo iki gihugu kibe cyiza, kugira ngo iki gihugu kigendwe, kivugwe ku isi yose. Hari abantu bakigizemo uruhare kugira ngo ibi bintu bigende neza. Aba bantu tutabafite ntabwo bishoboka, ntabwo byakura. N'urugo rwiza rero hari abantu bagomba kubigiramo uruhare, ni umugabo n'umugore. Aba bantu babiri ni abantu bakomeye cyane ku muryango. Nicyo kintu rero kigomba kwitabwaho. Umugabo afite inshingano ze n'umugore afite inshingano mu burere bw'umwana. Buriya hari ibintu byinshi abantu bibeshya, ngo umugore ngo isuku, ngo ibintu byinshi, ngo kwambara neza, kwimakiya, amashuri, amafaranga, ubutunzi, ibyo bintu byose ugasanga nibyo bahaye agaciro. Ariko buriya uburere, urabizi twebwe twarezwe n'ababyeyi batigeze biga, batigeze biga na shuri na rimwe, batakanagiye mu ishuri na gato. Ariko iki gihugu aho kigeze, ababyeyi bareze aba bana, barwaniriye iki gihugu bakagikura mu maboko y'umwanzi. Barezwe n'abari ababyeyi batigeze biga, batigeze bagera mu ishuri, ariko bari bafite ikintu cyitwa uburere karemano. Uburere icyo bita urufatiro. Ni Bibiliya yarabivuze muri Luka. Luka yari umuhanga cyane, ngo yari umunyabwenge, yagendaga kuri Yesu, ngo areba Yesu, aramureba asanga ngo agereranywa n'inzu ngo yubatswe n'umunyabwenge, ngo ayubaka ku rutare, ngo ahantu hadapfa kunyeganyezwa n'ikije cyose. Buriya ababyeyi bacu batureraga mu buryo buri comfortable, kandi uzi ko warerwaga n'ijisho. Ijisho, uribuka ijisho? Buri muntu wese warezwe mu bihe byacu hari ijisho ryakurirwa atavuga. Ijisho rya mama, umushyitsi yakwinjira ukabasuhuza, noneho ukicara, igihe bamaze kwicara akakuburiramo ijisho, ugahita waguruka, ukahita wibwiriza, nta muntu umenya icyo akubwiye, akakubwira. Kandi ikintu cyanejeje mu buzima, nta hantu training twigeze tubyigira ngo akubwire rero ngo abashyitsi nibaza ngo wowe uzajya nibamara kwicara uzajya ugenda. Ariko hari ijisho yakubwiraga ukamenya icyo akubwiye atarabigutoje. Ubwo ni uburere, bwari uburere bw'urufatiro rukomeye cyane. Iki gihe rero tugezemo cy'iminsi y'imperuka cya nyuma, ni ikintu gikomeye cyane kubona umwana w'iki gihe ntumubwira ngo yumve. Kandi iyo umubwiye n'umubyeyi biramurakaza. Ushobora kugera mu rugo, urabizi ko twebwe twarezwe n'ababyeyi batandukanye. Wabaga uri mu muhanda witoba mu bitaka cyangwa se mu byondo, umubyeyi yaca akagukubita inkoni, utamuzi, utazongera no kumubona wenda, ariko wakabakubwiye ikintu. Wagenda ahantu gutya, wagera mu rugo, umubyeyi waha akakubwira ati ibyo ntago ari byo,
uyu munsi byarahagaze ugera mu rugo umwana yasimbuka mu ntebe agakubita ku kabati hejuru akagaruka kwikubita hariya ukaba udashobora kumubwira uti se wa mwana we watuje ibyo ukora ni ibiki wabikoraho gatoya umubyeyi akakubwira ati niko abana banjye bameze mwongere kubakoraho hari n'uwigeze hari n'ukubwira ngo yarananiye hari n'uwigeze uzamuka agakandagira ku dining cyangwa ku ntebe ku meza abantu bariraho akahakandagira akahakinira wamubwira uti si ibingibi ngo nuko bimeze nk'abana ngo barisanzura ibyo kari biteye ubwoba ubwo rero urumva uburere buva ku mabyeyi yego kandi umubyeyi buriya rero uko yarezwe yego kuko ntabwo none se yabikura ntabwo watanga icyo udafite ikintu udafite ntushobora kugitanga rero ababyeyi dukwiye kumenya ikintu cyitwa uburere bw'umwana yego ese umwana umuhaye iki mu gihe uzaba udahari uyu mwana azabigenza gute turi mu bihe bya nyuma bikomeye yego aho umuntu agira gutya akarwara indwara ngo birarangiye aho umuntu agira gutya ngo mu mutwe ngo ubwonko burahagaze aho umuntu agira gutya rero ibintu by'iki gihe ni ibintu bikomeye ariko nshuti mukundwa niba ubyaye umwana ntabwo tubizi niba uzamugeza mu myaka 10 ntabwo tubizi niba uzamugeza muri 5 ariko iyo ariyo yose iyo uzi n'iyo utazi ikwiye gupfa ubusa ntabwo ikwiye gupfa ubusa iyo utazi niyo uzi koko uyu munsi ubu turawuzi ariko mu masaha ari inyuma ntituzi biri bugende uyu mwanya rero wamenye ko wabyutse uri muzima ukagenda uri muzima hari ikintu waha umwana gira icyo ukora gira ikintu ukora gira ikintu rero umwana rero umuhera cyagihe ari mu nda ntabwo umuhera yavutse umwana iyo ari mu nda buriya hari ibintu umubwira kumva nokuri nkatwe rero ngewe maze kumenya Imana twagira ubuntu bwo gushaka dukijijwe yego noneho hari ukuntu usoma ijambo ry'Imana ukareba ko uri umuntu w'ubunyabushobozi no gutegeka amen ugatangira rero kuvuga ugatangira kwatura aya magambo akiri mu nda yego ugatangira kumubwira ukuntu bigomba kumumerera yego ukamurema ubundi twebwe turarema mbese dufatanya n'Imana Imana yo iyo yamaze gukurema wowe ni wowe ugiye gutegeka ibyo ushaka Imana ishobora kuguha ikintu ariko icyo ukugishaka nuko uri buze kukibona iyo duhagaze mu ijambo ry'Imana hari ikintu Salomo hano yanditse iyi migani nashaka kugira ngo nsome akantu gato imigani ibice 3 iyo uhereye ku murongo wa mbere hari ikintu Dawidi yabwiye umwana we aramutongera amubwira amagambo akomeye aramubwira ati iyo uhereye ku murongo wawo wa mbere imigani 3 aravuga ngo ntanze hano mpagusomere neza aravuga ngo imibanire umutwe w'amagambo aravuga ngo imibanire y'abantu n'Imana uko ikwiriye kumera sibyo aramubwira ati mwana wanjye ntukibagirwe ibyigisho byanjye ahubwo umutima wawe ukomeze amategeko yanjye mwana wanjye ntuzibagirwe ibyigisho byanjye ahubwo umutima wawe ukomeze amategeko yanjye yari arimo amubwira ngo mwana wanjye uranze ukuntu nakoreye Imana uranze imirimo myiza nakoze mwana wanjye ntuzigere wibagirwa ibyigisho nakubwiye ntuzigere wibagirwa amagambo ibyo wambonanye ntuzibagirwe icyo nakoze cyiza icyo kintu ntuzigere ukibagirwa amubwira ati rero ibyigisho naguhaye ibyo wambonanye imirimo myiza nakoze ujye uyireba noneho amategeko yanjye uyakomereho uzigere n'umunsi n'umwe uyibagirwa ngo yateshuke ni kuriya ubwira umwana ukamubwira ukamutoza kubaha ukamutoza kubaha Imana ukamutoza ikintu cyitwa imico myiza njyewe ngira umwana wanjye w'impanga umwe yajya ntangaza cyane ni umukobwa mutoya afite imyaka 14 Yesu ufite impanga z'umukobwa n'umuhungu ariko umukobwa witwa Keti dutuye ahantu ho mu makaritsiye asanzwe muri ya makaritsiye aba arimo abantu baba bababaye noneho rero umunsi umwe hari akana twari duturanye aho ngaho muri utwo tuzu duciriritse noneho nakundaga kubakorera anniversaire urabona twebwe twakuze mu buryo butazwi pastora ndagire akantu kose keza hahandi umuho bita mu rutumva ingoma imvura ikagwa amahindu yayandagu noneho mama wakagafubika akantu kakenda nta nagataka kakubwira ati soho kugende ujye mu nka
ujye koza ibyansuze utegure iso aze kugucyura cyagiye nyine tuba twaragishe muri wareba imvura koherejemo hariya nta mbabazi zari ziri kandi ukagenda unezerewe ukagenda wishimye ukagenda ikakunyagira ukagerayo ariko ugatunganya papa wakaza gucyura agasanga ibyansi wabyogeje ibintu byose inka zigakamwa mukabaho neza kandi abo bantu nibo barwaniye igihugu kimera neza noneho rero uyu munsi ntabwo byoroshye ntabwo wabwira umwana ngo sohoka mu mvura utamuhaye n'umutaka nibibaho ntabwo bishoboka ajye heza ahubwo iki ni ikinyejana yego yego noneho rero mbakorera amaniveriseri cyane ibyo bintu ndabikunda ibyo ntakorewe amen Yesu aguhe umugisha ndabikunda cyane ndabanezeza ntabwo nzi impamvu ibintera ariko buri mwaka bakorera amaniveriseri noneho rero akajya abona ukuntu guhera rero w'umwaka 3 ine 5 umunsi umwe rero agenda aganira n'ako kana arakabwaza ati ariko se wavutse ryari ndati ntabwo mbizi ati twabaza mami ati ariko mami yarambwiye ngo nzuzuza imyaka 5 si ubwo nyene yamubwiye itariki none itariki igeze Ketse arabyemera yego araza rero arambwira ati kujya udukorera anniversaire tukishima kubera iki tutagenda ngo dushimishe kariya kana kitwa Rusa ati gafite imyaka 5 kazayuzuza ejo bundi mami wambabariye tugakorera keke ambwira se Ketse wibaza yuko amafaranga nayakura hehe ati none si yakura hehe iyo twebwe mbega ibintu biryoshye yankubise umutima yego numva ndacanganyikiwe wowe uyakura he iyo twebwe ibidukorera yabona yego nuriya rero aho yabona numva umwana kandi ubwo icyo gihe yari afite imyaka 10 ubu afite 14 umva ubwo nakoze iyo bwabaga yego nshaka keki namubwira ngo ejo nzayizana ugenda umutunganye aramubwira utwenda twaratufura arangije abwira mami we araza tumukorera anniversaire y'imyaka 5 urumva mu mutwe we afite ukuntu atekereza ku bantu abona noneho batashoboye bitewe nuko wamureze bitewe nuko namureze bitewe na bya byishimo namuhaye bya byishimo namuhaye no kunezerwa nawe arashaka kubiha abandi urumva hari ukuntu rero ababyeyi turera abantu ugasanga umwana uramwuzuzamo imyuka mibi urabyuka umubwira nabi uramubyuka umutongera urabyuka umujugutira urabyuka utagira ineza umubwira abo bana ntabwo bashobora kuzagera imbere ngo bagire urukundo rero twebwe ukuntu twarezwe n'ababyeyi baduha urukundo muri ibyo byose by'imirimo batwigishaga ikomeye ariko twarazaga ega ntabwo babaga batwanga twarazaga bakadutetesha ndibuka rimwe urabona muri aho hantu twabaga habaga ibintu byo gusabana cyane kunegurana bakakubwira ngo uragenda ngo nk'umuntu ngo udafite urimo kuza cyangwa uragenda cyangwa uragaruka bakureba ati amaguru ati wagira ngo ati ntabwo azakugeza kuri Noheli noneho bakajya banegura utwo tuntu nagera mu nzu noneho mama akambwira ati kuguza ukuntu uri mwiza aturi umukobwa mwiza aturi mwiza cyane biriya byo bumva bakubwira tukabyita noneho nagera hanze banegura uko basaza banjye n'ibiki ariko nagera mu nzu mama akambwira utuntu twiza nitwo rero twagiye tunkomeza nkagenda numva nezerewe rero abana ikintu cya mbere ni ukubaha umunezero ikindi cya kabiri ni ukubigisha imirimo gukorera abandi kumva ko mu gihe uri ahantu ugomba kugira icyo ukora imirimo rero kuri iki gihe twebwe ntabwo tugiha abana imirimo kuko umwana arakuriye ageze imyaka 15 atazi no koza isahani ngo ni abakozi ubwo nyine umwana araryama umukozi niwe uzarabyuka agasanga ibyo bintu byose niwe umusasira ibyo bintu ni uburere buke kandi abana buriya icyo ubatoje nicyo akora nawe niyo ubaka urugo nuko azabigenza hari ibintu byinshi dukora ukurikiza mami wawe yakubwiye ukurikiza dadi wawe yakubonesha rero ikintu cyitwa umugabo akwiye kurera umwana akamushyiraho igitsuri buriya abantu benshi barerwa birera tujya dusengera abana birera abagore birera barera abana ari bonyine n'abagabo barera abana ari bonyine buriya buri muntu wese afite ikintu akora umugabo afite inshinga buriya urugo rutarimo umugabo abana ni ibyigenge abenshi ni gake cyane kubona umwana utararezwe na se afite uburere nyina yaramuhaye uburere koko benshi abagabo burya bagira igitsuri umugabo ikintu nabonye gikomeye atanga mu rugo ni igitsuri buri mugabo
iyo avuze ukumva urujwi rwe ruvuga hariya ati ndadarara umwana arahaguruka arabibonye kiriya cyubahiro akibwiriza aragusuzugura akakubwira utuntu wamubwira ariko iyo yumvise ijwi rya se aribwiriza yego kiriya kintu rero yikundira abagabo cyane nayo mpamvu iyo nsengera abantu batagira abapapa mu rugo ngira imbaraga n'amarira menshi kubingingira kugira ngo umwuka w'Imana ajya ayobore ategeke kuko ijambo ry'Imana bavuga ngo niwe papa mbese iryo jwi ry'umupapa yakaba yatanga Imana iziritanga haleluya amen Imana ihabwe icyubahiro nukuri Jackie Imana iguha umugisha cyane kubw'aya magambo y'uburere bw'umwana udusangije nukuri nanjye icyo kintu ndakizi yuko umupapa agomba kuba agira authority ijwi rye ryonyine niyo yavuze ngo ariko biriya ni ibiki umwana aribwiriza ariko wowe mama kubera ko yamenyereye ko ari sheri ishusho gucira hanikubite uramubwira kuraho biriya ndaje mbikureho mami rega nibagiwe kuko azi ko ububyinirije so Imana rero mu ijuru idufashe burya no gufashanya umugabo akora uruhare rwe nawe ugakora urwawe hanyuma Imana ikagira ite ikaduhera abana uburere wavuze ku kintu cy'ababyeyi kera kuntu bajyaga batureba ijisho tugahaguruka nukuri iki kintu ni cyiza cyane nabitoje abana banjye ntago buriya kuvuga amagambo menshi ntago bijya binshobokera hari aho kuvuga menshi hari ibyo najyaga nkora kera reka ne kwivuga ku rubuga ariko ndareba ndamubwira hanyuma iyo murebye ijisho ahita icyo mubwiye agahita akora icyo ngicyo kuko hari n'igihe mbareba gutya ijisho agahita yibwiriza noneho papa bakamubwira ati habaye ikize umwana ngo ni ijisho ngwingo hari icyo rimbwiye rero so ni ya mashereka nose kuri mama ko yajyaga ndeba ijisho gutya ngahita nibwiriza icyo gukora no kwandura akandeba gusamya icyo ambwiye mbese rero Imana imwije dufashe babyeyi bene data kugira ngo dusobanukirwe kurera abana muri iki gihe rero dufite ikibazo Pastor Jackie ikibazo cyo twese turi tujya gushaka akazi dushaka byo gutunga abana bige amashuri meza abana babona icyo barya mubona iyo nzu yo kubamo byose birahari ariko birashoboka yuko abo bana twabatoza uburere bwiza kandi n'iyo mirimo tukayikora akanya gatoya ubonye gerageza n'umwana ntugapfushe ubusa ngo ujye mu bintu bidafite akamaro tugerageze kugira ngo tubahaye uburere bwiza wari wabona n'umwana yitwa yuko ari umuyobozi ahantu runaka akananirwa kubana n'abantu bakuru hari igihe ujya kumva umuntu mukuru n'umuyobozi ariko akavuga ibintu ukibaza ngo ariko se uriya muntu buriya ariya magambo yakuye hehe kubera iki nawe si we hari ikintu atabonye hari ya mashereka wavuze atigeze abona rero Imana yo mu ijuru dufashe kugira ngo tugire uruhare rukomeye ku bana bacu no kubarera hanyuma ikindi ndakubaza Jackie abana burya wakivuzeho ngo wajyaga wikurubanga mu mucanga no mu ivumbi hacaho umuturanye akagukubita ati haguruka muri ibyo bintu wa mukobwa we nuko hanyuma ndavuga ndetse buriya itorero ryo kwitorero burya nekereza ko ryakabaye rifite uruhare runini mu kurera abana no kubatoza uburere ese ubivuga iki ese birashoboka ko itorero ryafasha ababyeyi hanze ababyeyi babuze akanya ariko mu itorero basi twabona ayo mahirwe Yesu aguha umugisha amen buriya rero itorero ry'Imana ryo ryabishobora kubera ko ryo ntabwo riyoborwa n'umuntu riyoborwa na Mwuka Wera bariya ababyeyi ikibazo gihari nuko ababyeyi nabo batohereza abana mu matorero yego ugasanga umubyeyi ntasenga ariko nta nubwo yafashe n'abana ngo abazane mu nzu y'Imana buriya umuntu mukuru ushobora kujya muri iyo shuguri ukajya no ku cyumweru ukaba ufite utwo ukora wagiye gushakisha ariko nibura ukavuga uti nubwo ngiyewe ntabijyamo cyangwa se nta mwanya ariko reka mfate abana banjye mbajyane ku itorero bagende basenge basi nibura umwana wanjye akurire no mu nzu y'Imana kuko inzu y'Imana buriya yo ni ikintu gikomeye cyane yego gikomeye cyane gogo yego yewe iwacu ntago twari dufite bwa burere bwabo bwa original yego ariko Imana ntago bari bazi ibintu byo gusenga yego ngo akubwire ngo ndabigutoje n'ahantu hakeye cyangwa se n'ababyeyi bake bagiye bagira ubwo buntu ariko jewe ubwo burere nari mfite naburagaho ikintu cyitwa
itorero Yego. naburagaho umwuka w'Imana umwuka w'Imana yego kunyobora. mwuka wera umwuka wera Mm. kugira ngo noneho rwa rukundo wakuranye bwa burere wakuranye kugira ngo noneho ugire umuyobozi yego wa mwuka wera ukuyobora aho papa wawe atari Mm. aho mama wawe atari noneho wo akuyobore Mm. kuko buriya abana iyo bavuye mu rugo Mm. bakava kuri cya gitsure cya se yego bagatangira kugenda bagatangira kwisanzura bagatangira gukora bagatangira kwibana hariya kenshi abana benshi barahagwa yego umwana ushobora kumurera neza ukamuzamura ukamugeza ahantu heza ariko kenshi abana bacu bajya bagwa muri ibi bihunge yego abana bari mu kazi bonyine mudahari aho barara tutazi aho birirwa tutazi hariya hantu umwana abana arahagwa barahagwa cyane Yego. mu myaka iriya myaka abana barahaguye cyane yego uku twohereza abana hanze nta muntu uhari umukurikirana nawe utamukurikirana na telefoni burya ntacyo zinavuze yego ariko ikintu nabonye kiyobora umuntu waba uhari waba udahari ni mwuka wera umwuka uyu w'Imana mwuka w'Imana rero tuwukura mu ijambo ry'Imana yego ijambo ry'Imana naritangiye ndivuga Yego. hano Dawidi yareze Salomo mu bintu byose ariko arangije arandika yandika ijambo rizamukurikirana yego hano 3 aravuga ngo kuko ngo bizakungura imyaka myinshi y'ubugingo bwawe haleluya ukazarama ndetse ukagira n'amahoro amen ngo imbabazi n'umurava bye byo kukuvaho yego ngo ubyambare mu ijosi ubyandike ku nkingi z'umutima wawe amen ngo nibwo uzagira umugisha n'ubwenge nyakuri mu maso y'Imana n'abantu haleluya mu urumva maso y'Imana n'abantu ngo umva hari ibintu wibagirwa ibi byo ntabwo ari ukwibagirwa yego bifate numara kubifata ubyambare mu mu ijosi ijosi numara kubifata ubyambare mu ijosi nurangiza kubyambara mu ijosi ngo ubishyire ku nkingi y'umutima ntubyambare gusa ahubwo ubyambare n'indani mu mutima wawe noneho inkingi z'umutima wawe zigendane n'ijambo ry'Imana Yego. zigendane na mwuka we Haleluya. aho uzagera hose nta kintu na kimwe cyaguhungabanya kandi ibihungabanya biba bihari aho birahari cyane wari wabona abana bakijijwe babana n'abana banywa inzoga Yego. babana n'abana b'abindayi ariko umwana agasigara ari wa wundi Haleluya. kubera iri jambo yaba yari hari ibiri mu mutima we hari umutima hari kwambara hari ikintu atinya hari mwuka w'Imana umubwira ngo sigaho mwuka w'Imana umubwira ngo no kandi iri jambo rivuga ngo toza umwana inzira y'Uwiteka ngo azarinda asaza ngo atayiyobye atarayiyoba atarayivamo Yesu ashimwe Haleluya. itorero rero rifite impact nini cyane ku burere yego Yesu ashimwe njyewe Amen. nabibonye naje mu itorero nkuzemo ngira ngo mfite imyaka hafi 27 aho ngaho nibwo natangiye kwinjira mu bintu byo kujya mu itorero Yego. ariko iriya myaka yanjye nabonye Imana kandi naje ndi mu bintu byinshi bwa burere bw'ababyeyi aho ugera nyine ukibana ukiyobora ukitegeka ariko hariya ahantu hagwa abantu benshi cyane yego niho abantu barwarira sida yego niho abantu banywera urumogi bagapfa Yego. niho abantu bayoba niho abantu bapfa iriya myaka ni mibi cyane rero itorero ry'Imana dushishikariza ababyeyi dukwiye kubabwira ngo tubinginga wa mugani wa Pawulo wavuze ngo Yego. turabingingira tunabinginga kugira ngo bashobore gufata abana babo babashyire mu itorero amen biga ijambo ry'Imana bari bigishe abagiriye ubuntu bakaba barizi bari bigishe no mu itorero abashumba bagira umwanya wo kwita ku rubyiruko yego bagira umwanya wo kwita ku bana bato yego kuri iki gihe haje ikoranabuhanga nta torero ukigeramo ngo usange harimo twa Sunday school yego harimo twa twana tugira bigisha ijambo itsinda ry'abana usanga ibintu byose ari bisirimba ari worship team gusa yego hanyuma ijambo rikajyamo ubwo bikaba birarangiye yego kuri iki gihe rero usanga ibyo bintu bitakihari ariko mu by'ukuri dukwiye kureba abana yego kuko perezida akunda kwigisha urubyiruko avuga ngo ni mwebwe Rwanda rw'ejo yego iki gihugu ni icyanyu twebwe turimo turavamo ariko tutabahaye ngo bamenye uyu mutima umutima wa perezida wo gukunda igihugu yego no guhagarara bakarwanira
ubusugire bw'igihugu Yego. nitutigisha abantu ijambo ry'Imana Yego. ngo tubigishe urukundo no gukunda abantu no gukunda igihugu ni bande bazakirwanira ejo gogo Nabo. ni bande ejo bazakitangira Nabo. ni bande ejo bazakibungabunga rero iki ni ikintu dukwiye gukora nk'ababyeyi ndetse n'itorero rya Kristo kugira ngo abana bacu tubahe uburere ndetse ubwo mu rugo tugashyiraho n'ubwo ijambo ry'Imana. Yego. Icyo gihe inkingi z'umutima tuzakomera dukomere noneho ngo tubyambare mu ijosi ni kwa kundi ni nko gufata akabando urabona umukecuru yashaje bajyaga bafata nk'inkoni n'abasaza urabyibuka mu cyaro cyane ugasanga umusaza aragenda atya n'inkoni yifashe gutya mu mugongo Yego. Yego. iriya nkoni niyo yishingikirije Yego. buriya ugize gutya ho gato yahita yikubita hasi yagwa urumva rero kuriya yishingikirijeho ayigendana Yego. arasohoka ntashobora kuyisiga Yego. niyo agenda yishingikirijeho kugira ngo adahirima intege ni nkeya natwe rero ijambo ry'Imana ni kuriya dukwiye Haleluya n'akabando yishingikirizaho Haleluya. aho ugiye hose ntuyibagire Yego. ugiye hose ukaba uyifite Yego. rero icyo gihe tuzagira igihugu cyiza Amen. tuzagira itorero ryiza tuzagira ingo nziza Yego. ibintu by'amadivorose abakobwa bacu nitubigisha izo nshinga Yego. bazagenda bubaka ingo bubaka ingo zikomeye zabo Haleluya. bazakomera bashingire ku ijambo ry'Imana abasore bacu bazakunda abagore babo babarebere mu bumana batakibarebera mu bibuno Mu batakirebera mu batayi babirebere mu bumana nibamara kubirebera mu bumana bazabiha agaciro twubaka ingo nziza Haleluya. Amen. Amen. Ariko jya iyo umuntu akureba abona nk'aho wavukiye mu bisubizo ariko nkurikije nk'imirimo wakoraga hambere aha ngaho iyo uyitekereje ukareba n'ukuntu umeze ubona uri umuntu mbese uri umutesi wakuriye ahantu mbese nyine hateteshejwe ariko iyo nibutse ubuhamya bwawe ho gatoya aho wavuye mu rutumva ingoma noneho wava mu rutumva ingoma ukajya no kuri wa murimo wakoraga ndavuga ngo ariko mana yanjye uzi gutetesha kweri abantu bamenye aho waturutse bakakureba ukuntu usa uku nguku ntabwo babyemera ariko ubutaha tuzagaruka uduha ubuhamya ndabizi ko ufite ubuhamya burebure tubugiyemo ubu ntabwo twaburangiza ubu twavuga ku burere bw'umwana rero tumaze gusobanukirwa yuko n'abapasiteri mu itorero bashobora gutoza umwana akagira uburere bwiza rero abapasiteri hirya no hino mwakabyara mujye mugerageza mujye mureba abana uko baje babagana hari igihe umwana aza asa nabi hari igihe umwana aza atanakarabye ababaye numenye ngo uwo mwana yababajwe n'iki ese impamvu atoze ni iyihe impamvu yambaye ibintu bibi ese nuko badafite ibyo kwambara cyangwa hari ikibazo hagati y'umugabo n'umugore bituma n'umwana bigwamo rero abashumba turabinginga kugira ngo bagerageze noneho turere nyakurera murera abo bana mujye mugerageza abashumba namwe mugire mu bana hari igihe usanga rega n'ayo matorero Jackie hari Sunday school ugasanga Sunday school bayihaye umuntu w'umwana nawe ugikura ugitozwa kuba umushumba w'imyaka 17 nawe wenda bamwimikiye n'ubwo bushumba cyangwa barabona ari umudiyakoni umaze gusobanukirwa ariko n'abapasiteri baba bakwiriye kuvuga ngo iki cyumweru sinigisha abakuru ndamanuka njye mu bana noneho ndebe ese bari abana bo bimeze bite ibyo biga birajyamo cyangwa ntibijyamo kugira ngo dufashe leta kurera kuko niba ababyeyi babyuka biruka bajya gushaka imibereho ejo umwana azakura nta burere afite yego yige hanyuma nashyikare bamuhereze imirimo yo gukora muri leta cyangwa se no mu bigo bikomeye usanga umwana akoze dega zidasanzwe akoze isoni igihugu cye kandi mu by'ukuri igihugu dufite umuyobozi mwiza udutoza gukunda igihugu rero kugira ngo iyo yose tubigereho dufatanye n'umuyobozi nuko tugomba kuba dufite uburere rero aba bana reka dukore cya kindi cy'umwana we yagukoreye akurije ngo ukore birthday y'umwana mugenzi we reka dufate abana bose nk'abacu umwana ubonye afite ikibazo runaka gerageza umwegere umugire inama mubaze se mwana bite kubabaye kugowe uyu muco uvuge ngo dere uriya nawe ariko buriya nyina abaheye mbere yuko ubaza aho nyina banza urebe ko ashonje banza umenye n'icyamubayeho basi umwegereze n'ubuyobozi kugira ngo bagire icyo bakora rero turabashimiye cyane inshuti zacu inshuti za muri za GB Ministries kudukurikira uko bukeye ko bwije Imana ibaho umugisha kandi bagirire neza nawe n'uwo ufite igitekerezo watugezaho kuri uyu muyoboro wacu ni ukuri turakwakiriye kandi tuzishimira kubana nawe rero Jackie tugera ku musozo ndifuza ko usengera aba bana cyane cyane abana nitubasengera Imana izabacira inzira ibazanira ababyeyi ibazanira abaterankunga ibazanira abafasha babarera bakabatoza uburere bwiza habeho ibigo birera abana by'umuco
bibatoze umuco mwiza cyane wo gukunda igihugu. Naho nitutabikora abana bazagenda baducika. Ni hahandi usanga umwana agiye kwiga hanze yagenda agahamayo ngo sinasubira mu gihugu cyanjye. Ibi byose biterwa n'iki? Nuko n'ababyeyi tutashyizeho uruhare rwacu ngo twigishe abana bakunde igihugu cyabo, kandi nabwo ni uburere. Gukunda igihugu rero utoje umwana ntabwo yagikunda. Rero wowe uzatoza umwana gukunda igihugu nawe utagikunda se? Ntabwo bishoboka. Rero Imana y'amahoro iduhe ubwenge, dushobozwe kurera abana kugira ngo dushobore guteza imbere igihugu cyacu. Rero sengera aba bana kugira ngo Uwiteka abarwanirire, n'ababyeyi babita babonera umwanya. Twe kubona umwanya wo kujya gukorera amafaranga gusa, ahubwo tubone n'umwanya wo kubaha uburere no kubatoza kugira umuco mwiza. Yesu abaho umugisha. Imana iguhe umugisha koko. Yego. Muri iyi sengesho ngo riruta ngo imbunda za rutura kurimbura. Yego. Rutura ishobora kuza ikarasa nk'aha kimwe kagicamo kabiri, ariko ibitsinsi byo hasi ntibivemo. Ariko isengesho ryo rihera hasi rirakura rikarandura. Isengesho rero tubonye abanyamasengesho basengera abana bagasengera ingo, no kuriya tugira umutwaro wo gusengera abana. Ni ikintu gikomeye cyane kandi kirimo gukora imirimo. Umunsi umwe nigeze kuganiriza utwana turiya two mu muhanda. Turiya twana twose tuba dufite ababyeyi, rimwe na rimwe tuba dufite nyina, ubundi dufite se. Ise yarazanye undi mugore, nyina yarazanye undi mugabo. Ndabakusanya bose hariya mu gace hariya, noneho mbashyira mu rusengero, ndabasengera, ndababwira ndabakunda. Buba bwambaye nabi, buba bwirukanka ahantu hose bushakisha icyo kurya. Noneho ndabubaza, ndababwira mba numva ashaka ko tuganira. Ese ntukwera iki musa mujye muba mureba mudakorwa n'isoni, muba mureba atari ikintu kibi, ese muba mwumva. Noneho mbaza akana kamwe namubwira nti mbwira ikintu ujya wumva ngo gukorwa n'isoni, ikintu uba wumva cyagukoza isoni ni iki? Ati jyewe ikintu kinkoza isoni mu rugo, ati ni ukubana na mama afite undi mugabo atari ati kubana na mama afite undi mugabo, afite abandi bagabo, ntiyavuze winjiza abagabo bitandukanye. Umwana yarakomeretse. Arangira ati icyo kintu njyewe nicyo cyankojeje isoni. Ati mba numva cyakoze umuntu. Ayiwe, kandi ari umwana muto w'imyaka 90 cyangwa 10. Urumva rero buriya abana bose wabegereye, harimo abafite ibitekerezo, harimo abafite abakwereka ukuntu bimeze, ni ukubinginga tukinginga Imana kugira ngo basange n'izo ngo zikamera neza. Umubyeyi uzi Imana yarera umwana we atari se kandi akamurera neza mu rero bwiza. Wa mwuka wera uzaka mu mugabo akabikora. Reka rero tubasengere kandi Imana yo mu ijuru iguhe umugisha mwinshi cyane kubw'uyu murimo Imana iguhaye mugari, kandi Imana iri kumwe nawe. Urakoze cyane. Kubiganira gusa, ahubwo tuzajya tujya no mu bikorwa, tugende turebe abo bana bameze batyo, tubasange, turebe, tubabaze, tubahe icyo kurya, tubahe n'icyo kunywa. Ntabwo ari upfa kuvuga gusa, ahubwo tugomba no kujya gogo. Muri uyu mujyi abantu benshi hari ahantu hameze neza, ariko nkatwe tubaho mu byaro hirya, twebwe tubona ibintu bikomeye. Mujye mwambuka rero, mugende murebe ni iki nakora. Tuzaze. Turagushimiye mu izina rya Yesu, tuguhaye icyubahiro nyakubaha Imana. Dusengeye aba bana, dusengeye izi ngo, ndetse dusengeye igihugu cyacu n'itorero rya Kristo. Ibi byose tubikusanyirije hamwe, tubizana mu maboko yawe Umwami Yesu, kugira ngo abe ari wowe ubitegeka kandi abe ari wowe ubiyobora. Tubizi neza ko waduhaye ubutware n'ubushobozi ndetse no gukora imirimo ikomeye. Reka rero databuja mwiza ubu bushobozi waduhaye dushobore kubukoresha neza. Aba bana Mwami wanjye bahangayitse, ndetse n'izi ngo zidafite uburere ziha abana babo, wowe Mwami wanjye wowe wabaremye ukabaha umubiri, ukabaha imitsi n'imishokoro n'inyama n'amaraso, wabayobora ukabaha mwuka wera, ukabatoza kumva ijambo ry'Imana no kwita ku byabo. Mwami ba Daniel bayoboraga ibihugu 7 binini cyane, ariko ntabwo bigeze bateshuka. Mwami Imana ikomeye mu nzira zawe. Ba Josefu bakoze ubwenge bukomeye cyane ngo bahunika ibyo kurya byagaburiye isi muri cya gihe cy'inzara, kandi databuja mwiza bakoze imirimo, bari abana bahawe uburere bwo kubaha Imana. Turagusaba kugira ngo iki gihugu Mwami Imana ikomeye, ingo n'abana ndetse n'abakuru bubaha Imana Mwami, kuko nitwubaha Imana
ibindi byose tuzabishobora. Hallelujah. Baravuze ngo umurinzi yarindira ubusa Yego. ngo Imana idahari, mwami wanjye ntihagire icyo gukora. Reka bari wowe umurinzi wa byose. Hallelujah. Tukweretse igihugu, tukweretse mwami wanjye umukuru w'igihugu cyacu, kugira ngo ukomeze kumuha ubwenge n'abana ayoboye bose, mwami wanjye n'amatorero muri rusange, dukomeze kubaha Imana. Yego, Tubisabye twizeye mu izina rya Data n'iry'Umwana n'iry'Umwuka wera. Urakoze kubyumvise mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Shalom, shalom. Yesu aguhe umugisha cyane.